birumvikana umwaka musha muhire wa 2020 tariki ya mbere zo kwa mbere twifuriza abanyarwanda umwaka musha muhire uzaba umwaka wa bose apana umwaka wa bamwe nkuko imyaka yose yahoze bizabe byiza kuri bose apana kuri bamwe bizabishe ishanihirwe kuri bose ibice na byose kubakuru n'abakiri bato apana kuri bamwe ubumwe bwakiremwa muntu kuri bose apana kuri bamwe bose hamwe twese hamwe ivangura turyamagane niheza nihezanya ifatwa nifungwa amagereza yose nakabikabishe tubikure mu Rwanda bivemo bizabe amateka bizasigare mu bitabo by'amateka gusa imisoro ku butaka tuyimareho no kumaze tubimareho twibohore byuzuye kandi byuzuza ubuziranenge ubwigenge tujye twizeheza umunsi w'ubwigenge wuzuye neza wuzuza ubuziranenge inenge zose zizaba zivuyeho abashomeri bari munsi y'igishoro cya miliyoni 6 cyangwa batagifite habeho itegeko ribarengera ntibakajye basoreshwa abatarageza miliyoni 6 z'igishoro